nyuma y'igihe kinini mama Vanessa atagaragara ku macano atandukanye ngira umugisha nk'isezerano TV wo kumusura. Yego. Mama, uri umumeze gute? Ewana, meze neza ndashima Imana. Nafashe igihe cyo kuruhuka biranumvikana, ndikonje maternity mfite uruhinja. Umujyanama umwe w'umudiyakoni araza arambwira ati mva nkubwire Glorio. Twaguhagaritse. Ariko inama ndi bukugire. Aho kugira ngo uzahagarara imbere y'itorero uvuga ko wasambanye. Wahagara ruvuga ko wagize gute wishingiye. Mbaza ngo niki wabonye mu gitondo amaso yawe yabonye iki? Ariho urugendo rwanjye rwatangiriye kugeza 2016 kuva 2003. Mbaza ngo iryo joro se ko wagiye nk'umugore kuki nta cyabaye naraye ndiri joro ryose. Ahari nawe muri kumwe? Araho turyamye. Ndarandiri joro ryose. Twafashe inzira tujya ibicumbi. Iwabo baranyanga ku mugaragaro. Gahoda. Isa aritonda aravuga ati ku mugaragaro izuba rivu. Uyu muntu ntiyaba mubi wacu. Hanyuma rero ngiye kugira ngo mfate icyemezo cy'uko tugomba gutandukana, nabwira rero kubera in case imaze kuba ndende. Ndagiye ariko nzagaruka dutandukane, nibyo byiza. Umukobwa arampamagara amukuri arambwira ati umugabo wabo yansanze aho ndyamye aransambanya, ubu tuvugana ndatwite kandi ngiye kumara amezi abiri ntago muri kumpemba. Yesu we, hari wodi yatumvikanishije ahubwo we yafashe biriya navuze, ariko igice cyo gutera inda no kwangiza abakozi ntiyigeze agiha Serine ngo gisohoke. Urumva kugera ku rwego ambwira ati mu ntambara urwana ngwino ukura abana mu kaga, nanjye nzahangana nawe, ariko abaye batabigendeyemo. Ibintu byose nasize mu nzu biragurishwa, mashine yarayiriye. Reba umuntu wageze ku rwego afata imyenda yanjye nasize, akazana umuntu w'umuririmbyi umwe wo kumuhoza akinjira muri mara agatwara akagurisha. Urumva uyu munsi umeze gute noneho aho utangira ubuzima bushyashya? Evo, reka nibwirire abantu ijambo rimwe gusa. Imana ijya inyuranya amaboko. Nimba hari umuntu unezerewe nkaryama ngasinzira ngaheza nkicura nkongera nkasinzira, Evode, uyu munsi wa none nza agaciro k'umugore unezerwa uwo ari we. Nza agaciro ko kwitwa umugore icyo bisobanura, Evode. Reka twerure abubu baravuga ngo ni ukumena umuceri. Abantu bakampembye, abantu bakanshyigikiye muri mariage bati ubu ntimwampohotewe. Imana impera umugisha umugabo wanjye twashakanye ubu yemeye kwakira ibikomere byose. Yes, reka ntangiye mbasuhuza mwese abadukurikiye ku Isezerano TV. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kuba natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ushobora kuba udukurikiye uri mu Rwanda, ushobora kuba udukurikiye uri i Burundi. Turabizi ko i Burundi tubafite inshuti nyinshi cyane, ndetse n'abari muri diaspora, ubwo ni ukuvuga abari muri Amerika, Canada, i Burayi, za Australia, aho hose. Reka mbabwire ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Kuri kamera uyu munsi nasuye umubyeyi mama Vanessa. Nishimiye ko wampaye ikaze mama Vanessa. Murakoze cyane, ni karibu. Amakuru mama Vanessa. Ni meza, ndashima Imana cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Amina. Reka ubanze turagize Imana, ubundi twinjiye mu kiganiro. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu. Uri mwiza, kuko ubere mwiza abagutegereje bose. Icyubahiro cyawe ntabwo uzagiha undi. Ingoma yawe ni iy'amahoro, ubwami bwawe ni bwiza. Turagushimiye kubw'iki gitondo, turagushimiye kuko wari wowe Mana yakinguye kugira ngo tubashe kubona izuba rirasa. Izina ryawe ni rishimwe. Udukuye mu gicucu cy'urupfu, duhaye umugisha wo kubona amanywa. Hari benshi babibuze, hari abari mu bitaro, hari abakiriwe n'inkuru mbi z'incamugongo. Ushimwe ko waturinze ibyo byose. Mana, nakiriye umukozi wawe, muha umugisha kubw'iki kiganiro tugiye gukorana. Imbaraga z'Imana zigishyigikire kandi imitima ya benshi bakiriremo. Harimo abanyamibabaro, harimo abamenyereye intimba, hari ababuze icyerekezo, hari abadafite uburyo, hari abo byayobeye, hari abari mu marira n'agahinda. Birashoboka ko igihe cy'uyu munsi cyangwa iki gitondo habonekamo igisubizo cy'umuntu wese. Bana natwe, Bibiliya iravuga ngo babiri batatu nibatera n'abahuje umutima, uzururu kubane nabo. Tuguhaye ikaze na karibu kugira ngo Umwuka Wera ageze kure ku mpera y'isi, ijambo ryawe n'ubutumwa bwiza, abantu babashe gukira ibikomere byo mu mitima kandi abantu babeho mu mahoro. Ndagushimiye kubyabaye Kristo, nkuragije n'ibiri imbere. Icyubahiro ni kibi cyawe, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nyuma y'igihe kinini mama Vanessa atagaragara ku macano atandukanye, ngira umugisha nk'Isezerano TV wo kumusura. Yego. Mama Vanessa, urumva umeze gute? Ewana, meze neza, ndashima Imana. Kubera ko
nkimara kubona ibintu byinshi bicicikana nafashe igihe cyo kuruhuka biranumvikana ndikonje maternity mfite uruhinja nabanje kubireba ndabyitegereza merci ndabireba ndabyitegereza ariko igihe kigeze ndavuga ngo nkwiriye kugira uburyo nganira n'abantu bakamenya ukuri bakava no mu rujisho rero kuba untekerejeho ukaza kunsura ndanezerewe imana iguhe umugisha urakoze cyane imana iguhe umugisha kandi warakoze cyane kubwo abantu bagukurikira nange mbasabiye umugisha imana ibahereza umugisha kugikorwa cyiza cy'umurimo w'imana bakomeje kugushyigikiramo amen uti nyuma y'ibyavuzwe nyuma y'ibyatambutse byinshi wabyakire gute kuba haragiye havuga ibintu byinshi cyane kuri mama Vanessa Evo reka nkubwire nabyakire mu buryo bukomeye kandi hari uruhande rumwe byari ngombwa ko bivugwa bitewe n'umurimo w'Imana dukora duhagarara imbere abantu tubwiriza hari ibyo tuvuga hari n'igice tutavuga cya gice rero tutavuga iyo abantu babonye hari ikigaragaye batakiteguye bibatera confusion mu mitwe yabo bikaba ngombwa ko bibaza byinshi byaravuzwe ndabyakira ndabireba ariko nari mfite ukuri uko kuri rero igihe cyako kirageze kugira ngo abantu tujye tubakura mu rujijo rw'ibintu byacecetswe igihe kinini igihe cyabyo iyo kigeze biravugwa kuko bibiliya iravuga ngo igende igihe cyacyo ndatekereza igihe cyo kugira ngo dusobanurire abantu cyaba ari iki kigeze uti hari igice kiba kivugwa n'igice kitavugwa yego kandi wa mugani igice kitavugwa amenye ari cyo gituma iyo kigiye hanze abantu benshi aribwo bituma bavuga byinshi yego uyu munsi urumva witeguye kugira ngo none udusangize kuri cya gice abantu batazi kugira ngo abantu bave mu rujijo mbo nshobora kuvuga hagace gato nshobora kuvuga hagace gato bitewe n'ibyo abantu babonye naho ubuhamya bw'urugendo ni rurerure ni rurerure haba harimo ibintu byinshi yego urumva mu bintu ngira ngo byavuzwe akenshi byatewe nuko waje gukora ubukwe kandi ubukwe mu Rwanda ariko uyu munsi uri mu Rwanda umunsi ndi mu Rwanda ni ari nabyo bavuze uti mfite uruhinja urumva Imana yatanze umugisha yego abana ni umugisha ngira ngo byatangiye ngo bivuga ati mama Vanessa asize abana ngira ngo niho hakuri intambara cyane mama Vanessa yasize abana none doragiye gukora ubukwe hanze y'igihugu aho hantu ro byaje bite Evode urambajije ariko ukuntu byaje rero kuvuga ngo nsize abana ngiye mu buzima busanzwe umurimo wanjye nivuga butumwa ariko please mbanze nabwira abantu amazina ni Mukanyirigira Gloriosa sorry batobabarire twihutiye mu kubazwa ariko ntabwo twibwiye abantu amazina yanjye ni Mukanyirigira Gloriosa natekereje ko abantu bakuza ariko bamuganire kagera aho ngabo banzi bazizi mama Vanessa ariko ushobora kuba umuntu akuza ariko atazi n'ikindi gice ni naho bipfira so ndu umugore rero maze kubyara imbyaro zirindwi yego imana yampaye umugisha w'abahungu n'abakobwa kuko hari abababuzi icyo nacyo kikwiye gushimirwa imana bibiliya iravuga ngo ahirwa ikirimba kibafiti hanyuma mvuka mu Kagarama Kicukiro Kanserege niyo kavukire yanjye umwana w'umujya ni nawe mudugudu nabatirijweho no mudugudu wanjye ntabwo nigeze ndengezo mbibi cyo koza wenda tugenda twimuka hari imidugudu myinshi nasengeyeho kandi aho nageraga hose nakoraga umurimo w'uburirimbyi bivuze ngo ubuhamya bwanjye hari ahantu hose naba narabaye baba bafiteho kanosiyo muri iyo midugudu itandukanye uko twabaye mu maparuwase ariko nabaye mu mudugudu wa Nyarurama muri paruwase ya Gatenga nsengera muri Murambi ndirimba muri korari Besareri hanyuma uririmbye muri Besareri yes naba naririmbye muri Besareri ariho na musafiri yaririmbaga ari umucuranzi ndirimba Nyarurama turindirimba Musanze muri twubaka inkuge hanyuma ndirimba mu Kagarama muri Philadelphia urumva aho nabashaga kugera impano yo kuririmba cyari ibintu bya mbere ntago ari ibintu ngomba kwirengageza ni ibintu bimbamo cyane rero bivuze ngo harimo ubuhamya bwinshi kuko iyo midugudu ifite abayobozi bayiyoboye uko byatangiye rero ni birebire gusa umbaje ku kibazo cyo gukora ubukwe ubukwe bwarabaye kandi buba nyuma yuko uwo twabanaga bwa mbere hari habayeho kumvikana ko dutandukana bitewe n'impamvu nyinshi kandi zikomeye ngira ngo hari ni wenda hari n'inyandiko hanaje kubona hano abantu bashobora kuba batari bazi yakorekwa na terenda turaza kuyinyuzamo amaso ahubwo umuntu ashobora guhita yibaza ese ko atubwiye ko ubwo musafiri no wahoze ari umugabo wawe yego mwese mwari abaririmbyi muri korari muri ADPR byaje kugenda gute ku buryo mwishyingira mutanyuze imbere y'itorero ese mwageze mwagiye mu itorero mwakijijwe mwari mwarishyingiye byagenze gute
aka kantu nari ntegereje kuzakavuga ariko urakoze kuko kambajije ari naho bizahera abantu kuri cano yanjye bakurikira nzajya agenda ntanga hagacaga kuko bibari byinshi rero imimenyanire yanjye nawe njyewe ntaga ari ibintu byateguwe ahubwo narahohotewe uvuze ijambo guhohoterwa nari mfite imyaka 20 ndumva yaruzuye ndiyo na yari hagati ya 19 na 20 nibwo nabashije kwinjira muri icyo gikorwa cyo kuvuga ngo mbaye umugore imyaka 20 yuzuye ndiyo hanyuma njyewe ntabwo nigeze ntegura urushako abantu babyumve neza njyewe nagombaga kujya kwigisha indirimbo ahantu ku rusengero rw'Imurambi ariyo yiyo korali yaririmbagamo none nta telefone zari zihari ariko njye ntafite ubushobozi bwo kuba nyifite nawe ntayo yarafite noneho kubera nari mfite impano yo guhimba indirimbo biba ngombwa ko bansaba serivisi yo kwigisha korali noneho rero baza kundeba ku rusengero bambwira umunsi korali Besarel ngomba kwigishirizaho indirimbo noneho barambwira batuza hagarare kureto Kicukiro irakorotire bari batarayishyiraho urahibuka hakiri isoko rishaje hari ahantu batarahakora kuriye batuhagarare kureto kukazuga hari kaka kiyoske umumotari uri buze arakubona isaha iyi nibambwe kuhagera nka sagati ya saba na samunani nari impari urumva naragenda hahagarara ntegereza umumotari uri buze kunkura aho hantu rero njye nabonye umumotari aje harambaza ngo niwe uri buze kuza kwigisha indirimbo ndamubwira ni njyewe ese niwe batumye kuza kuntwara yego urumva I don't know umuntu nibwo mubonye nahi Murambi nibwo ngiye kujyayo ubwitege twabaga hehe twabaga mu Kagarama niho mu rugo nabaga mu rugo ndi bucuri wacu ndo umwana wa nyuma mu bana 8 urumva nicaye kuri moto ndo umwana w'umukobwa mfite ikaye ikaramira imindirimbo ngiye kwigisha korali nkaho umuntu yakanjyanye ku rusengero ancisha kuri geto yiwe noneho urumva njyewe ngiye ku muntu ugiye kunjyana ku rusengero yinjiza moto mu gapangu babagamo nsangana agapangu karimo uturyango twinshi tubamo abantu baba mama benshi bibanaga baba fiemeri niko nabibonye hanyuma urumva icyo gipangu kirimo n'abasore bibana ariko ubwo ninjiye mu muryango we aparika moto mvaho ndamubwire se kuje hano kuparitse hano ku rusengero harambwira ngo hoya ngo ntabwo ari ku rusengero ngo ku rusengero ngo bafungura saa 10 ngo ari kuraba wicaye hano noneho nanjye nitunganye ndagaruka tugende ese urusengero rubahe ngo rubahararuguru ntabwo ari kuri mwese ntabwo haba hakinguye ku buryo najyayo oya ufite urufunguzo akora amajerwa ntabwo izisa haraza aho barubikaga urumva ubusobanuro bari kumpanje nta makuru mfite nta impamvu yo kubitindaho nicaye mwiyonzo kumbi abana mona murumunawe akaba n'umuntu wanywaga itaba akanywa n'urumogi cyane ariko amateka muri iyo nzu yabereyemo ibintu byinshi nge ntari nza makuru kuko urumva n'abambonye banza n'abakanyinjiza mu nzu bari bamenyereye abinjira mu iyo nzu mu buzima bwa gisore hinjiragamo abakobwa benshi batandukanye noneho nanjye mu kwinjira mu nzu babadamu babimenyereye nibo babashije kwitegereza umuntu winjiye mu nzu uko adasa n'abandi basanzwe bahinjira pari raporo y'uko nari nambaye bya kirokore ntabwo umwuga wo kuba ari uburaya n'iki iyo shusho si yandangaga bo bagira ikibazo cy'umuntu noneho winjiye mu iyo nzu noneho mu kwinjira mu iyo nzu mwene nyina urumva umuntu yashyize mu nzu ahita asohoka mu gusohoka arambwira ati ndaje numva yakije moto urumva se nari kubitinda aho nicaye ntegereje umuntu uribuze kunjyana ku rusengero ambwiye ko urusengero rufunze ufite urufunguzo ngo akorera amajerwa ntaraza hagati ya rero na mwene nyina hari ibyo baba barateguye cyangwa basanzwe baba mu nge ntamenye kandi byose nari ngombwa kubimenya kuko umuntu njyanye ni umuririmbyi kurenga imbibi z'uko ari umukristo ntago byari gushoboka murumuna we yaraje ahita akinga ati yarinjiye arambona ngo bite ni byiza afite n'isigara mu ntoki ndavuga nti karabaye ahita ambwira ngo ngo ihangane ngo reka negekeho ngo hano ngo hanze ngo hari abantu benshi ngo wegekeho kubera ikize ngo ya ngo reka negekeho nta kibazo kara kugika kabaho mu kazu k'icyumba na saro kumbu urugi rufite agapata kagakondo apana ikivero cyinjiramo agakondo ufunga kamwe kajya kongufurizo mu cyaro wakuruye akingira inyuma mu gukingira inyuma kuva iyo saha ya saa 8 mukuru we yangezeho saa hagati ya saa 6 na saa 7 z'ijoro ukirimo imbere njye nicaye mu nzu nta telefone nakoze ku rugi numva rurakinze umuntu arambwiye ati ndaje
simfite aho ndebera isaha ntayo nambaye gusa bacana itara ryo muri saro urumva nta dirishya ryarimo ni kaka gato kadafite idirishya ukingura mugakoresha urumuri rwo hanze asigacanye itara urumva umuntu agucana itara rimwe rya mpure rimuri ku muhondo umuntu akegekaho harabona nturi bumenye hanze bwije kumanywa bimeze biti aje ndamubaze se ubundi nka sangaye ngo yego ubundi nka saa 5 hagati ya saa 6 na saa 7 zaryari zijoro none se niwe wabwemo urumuna wawe ngo nkingirane ngo hoye saa 7 ndatahe moto sirihe ngo nyure ngo moto ngo burya nagiye ngo njya kurobesha ngo narobesheje ngo arampamagara ngo moto ngo yakoze impanuka ngo ubona ndi kuri polisi ngo aribyo bibazo narindimo ngo njyewe ngo rwose ngo mbisaba imbabazi nta ruhare nabigizemo nta kintu nasubije kuko narindi mu maboko y'abantu babiri ubwo namurubona yarahari murumuna we yaje nyuma aje nyuma arangije ndamubaza niko ninde wakubwiye kunkingirana arangije tarebe umukuru aramubwira ngo sibyo umenyereye ijambo umenyereye njyewe naritekerejeho ariko sinaba kumenyera bamenyereye gukinga ariko I don't know ibyo bamenyereye kumbi munzaho haberaga miki amarorerwa nabibwiwe niki nukuvuga ngo aho hantu bwarenze buke naraye mwiyonzo mukurara mwiyonzo nta kintu bantwaye buryo ujya kubeshyera umuntu yabakoza ama oya nta kintu bigeze abantwara icyo bansase ni kiringite hasi ndaryama niyo basase kiringite hasi sinzi ikindi kintu bampaye ndi yorosa icyo gihe bwari buke ari kuwa gatandatu ndi bujye mu giterane cya Pentecote kuririmba muri korali yo kuri Sheri bantiye bimwe abaririmbyi batanga n'inkunga yego korali ya mbere kuri Sheri iri mu mpamagare aho naraye bwakeye mu gitondo Evode nsanga ku rusengero bamenye inkuru z'uko nishyinji yewe ga data we korali ibintu bisemiza pe ya meza ngahe atatu itorero riba rirateranye rimenya makuru ko gororo yo zamukobwa muri rimbyo ari kujya kuririmba hana kuri paruwasi yishyinji nge nageze mu rugo mu gitondo saa 12 nsanga mama yarize yahogoye musaza wanjye akabayobora niba ture mu kagarama feste bahise bamubaza icyo kintu arababwira ati ntabwo yaraye mu rugo nibyo koko ari kugeza isaha ntabwo umwana tuza aho ari nta telefone ihari ntituzi uko byagenze ngeze mu rugo nsanga mama yaratarapfa nsanga mama marira yamwisha amaso ageza waraye mama ndamwicaza ndamusobanurira ati ntago nabyemera mama tujye kwa muganga ndi muzima nta kibazo na kimwe nigeze ngera arambwira ati ibyo ntago uri busobanure ku rusengero korali tayari baza kunde bati twagwagaritse umujyanama umwe w'umudiyakoni sindi bumuvuge hano kuri kamera ntago ari byiza ku mpamvu z'umutekano w'abantu yari umumama w'umupfakazi w'umudiyakoni wacu mu kagarama araza arambwira ati mva nkubwire Glorio twagwagaritse ariko inama ndi bukugire aho kugira ngo uzahagarare imbere y'itorero uvuga ko wasambanye wahagarara uvuga ko wagize gute wishingiye kuko gusambana uri umukobwa uzahebe haba umugabo uziyera ubona n'umunsi warimwe evo nagiriwe inama n'abantu batatu ariyo nama bambwira bataho kugira ngo isura yihagarare imbere y'itorero uvuga ko wasambanye noneho n'abasore babiri haba harangiye ahubwo shaka uburyo wishingira evo ndebye ahantu naraye umuntu simuse ndavuga mana ibi bintu birangendekera biti nawe ku rusengero bamukubiza miza pe bamuhagaritse evo sinkamenye ko umuntu ari umugabo afite umugore itorero ritazi habe namba donc ari amakuru we yabundikiye aratuza ariko we na murumuna bwe ibintu by'uburaya bikaba ni domaine nyine ariko murumva murumuna we ntiyamuvamo urumva kugira ngo amubwire ngo nibyo umenyereye urumva nitabi byose byari birimo yamuvuyemo kame mu wenda yabivuze wenda bitari ngombwa kwa bivuze nta nubwo ari gusobanukirwa ibyo byari nubwo nari kumenya amakuru yabo bantu ko sinari imbaza yaje kundeba haciyemo nk'icyumweru aperereza iwacu kurumva twa twahure santere abantu barahamurangira agera wacu kwirembo avuze ihoni umwana arazanambwira ngo kwirembo ngo hari umumotari ugushaka ngiye kureba nsanganiwe ndamubaza se biti ngo ni ngewe ngo cyagihe ngo waje kugutwara ngo ni ngewe ngo wawundi hamwe waraye kwako hari ninjoro yambaye n'ingofero none njya namwitegereza neza ni wowe ni iki kikugenza none se ko bampagaritse
wowe ntago baguhagaritse nanjye bamagaritse none sa kugira ngo umuntu akomeze abe muri ubu buzima waje tukabana burasa ari ahantu niwe waza n'umugore ufite ikise cyo kugira ngo uzane umugore ngo ubuzima tuzabushaka ntigenda nzabitekereza njya mu rugo evo abantu bagirwa inama n'abantu babi umuntu akakuyobora inzira akurikije amaranga mutima ye ariho urubyiruko rwinshi rugwa nabonye ingaruka zo kugirwa inama mbi njyewe rero icyemezo cyanjye cyabaye kwanzura ko njya aho hantu fata umwanzuro mbere yuko ngenda njya kubonana n'umushumba ntumaho arambwira ati musaza wawe yambwiye ko afunze varize none se ko mwamagaritse mukampagarika mu muhohotera mwanjyanye kwa muganga basi munjyane kwa muganga none se kuki mwambujije kuririmba murambuza kuririmba mumpagarika amezi atatu muramutari kumpohotera ihangane tugwagarika amezi atatu nareba amezi atatu ariko mutega umugore yanyumvishije arambwira ati atatu narangira uzagara imbere y'itorero uzatura gusamba shandavuga kujya mpagara imbere y'itorero reka ngende nzavuge ko nishyingiye ariko kuvuga ko naryamanye n'abantu babiri nta kintu cyabaye nabyo biranguye kandi nabo banze kubyemera ubwo bampagaritse bari muri teste ngo barebe ko mu mezi atatu ntandirimo kandi nta cyabaye reka ngende ya myaka 19 ndayishorera urijyana ndagenda njyana n'umwana wo mu rugo mbere nyina wabo aramperekeza tumuryamisha muri saro ubwo umuhungu yagiye gushaka inzu mu gashyekero turambura umusambi muri saro nanjye njya kure ka kamatora kazingazinze ndyamaho iryo joro ndahamiriza abantu n'ukuri kwanjye nta kintu kigeze kibo kiryo urumva nari ngifite n'amahirwe yo kuba navayo ariko simfite gihamya simfite n'ubyemera noneho nanzuye noneho nanagiye noneho nanaharaye mbaza ngo ni iki wabonye mu gitondo amaso yawe yabonye iki ariho urugendo rwanjye rwatangiriye kugeza 2016 kuva 2003 kugeza 2016 mu gitondo saa 12 wa mwana waraye mu wamperekeje umuntu arakomanga aratubwira ati hari umuntu uri gukomanga mbaza ngo iryo joro se ko wagiye nk'umugore kuki nta cyabaye naraye indiri joro ryose ahari nawe muri kumwe araho turyamye ndarandira ijoro ryose ntekereza repetition ntekereza korari nkumva ndapfuye ndebye urugo nishyingiyemo nsanga nta ntebe nsa ndaturika ndarira ndavuga se mana noneho nsubireyo ndajya hese warebaga ubuzima ugiyemo doko narebaga ubuzima ninjiyemo ndavuga nta nintapfa sha nyagasani wenyine ni uko hano kandi wamaze kwijyana deja nanzuye nafashe akavarisi nagiye mu gitondo umwana w'umukobwa yarakomanze umugore w'inda y'amezi atandatu evode ibyo nabonesheje amaso yanjye yarakomanze wa wundi uryamye muri saro arakingura tumuha karibu uko umwana yari agiye guhita ataha ndamuherekeza mugeza ku irembo arigendera ngaruka kwakira umuntu ntazi ariko urumva inda ni nkuru mama yifubitse umupira akenyeye igitenge ahita mbaza ngo aha ni kwa musafiri ni musafiri wowe ngo w'umumotari urumva na moto yarayireba agahiparitse muri saro ntiyego mumubwire ko mushaka ninde umushaka mubwire ko ndangerike angerike yego wo kwande ngo abaga kwa metusera urumva se ntabyo nzigeye ngiye gutanga gahunda ndagenda n'umuntu bita angerike wabaga kwa metusera aragushaka abo bantu bombi urabazi ngwe nise ko ikanzu bayiki mutima wanjye ngo pi ndavuga sha aha hantu harimo ikintu ndebye inda ndebye ubwoba umuhungu agize kandi umukobwa ari serious mpita nza niruka nicara ku idebe yari intebe ebyiri z'imvunwa evode twanyuza idebe rya busa umwana yicara kuri ka gatebe
Safiri icara kuri iyo ntebe nicara kuri rya debe wa musamba umwana arayeho na uzinze ubwo amaso yanjye nanjye yabyimbyageza umva ndi mu gicu ntasobanukiwe umukobwa namubajije ijambo rimwe namubwira nti se amakuru ngo ni meza ntoke nti nguyu rero washakaga nti se ni byiza ko ndi bubumve ngo ntacyo niko habwo ndi umugore wawe aho nicaye kuri rya debe kamana ndengera ndapfuke hakurumva ku myaka yange sindamenya n'uburemere bw'ibyo ndimo ni gute unterinda ukangira umugore warangiza ukanga ko tubana ukambwira ngo ngo zabikora ngo witonze none abantu bambwiye ko harayuzanye umugore iyi ndaburabona biri bugende biti ndabwire se wowe urokwande nge ndi impfubyi wacu babishe bose dusigana na musaza wanjye agiye mu gisirikare nari incumbike no kwame tusera none nabo banyirukanye simfite aho kujya nje kugira ngo tubane swe urugendo rwanjye rwatangiriye aho umugabo nta kintu yari arimo aravuga none nge namubaje ikibazo n'ubwo uri umukristo ntiyansubiza none se mu rusengero bari bazi gufite umugore ngo hoye none se ko wacurangaga ntubivuge nese ubu kuki utumye nkora aya makosa yo kuza kurara hano kandi ubizi neza kuki utigeze ubimbwira iyo ubimbwira ko twabonanye ejo bundi ukansaba serivisi yo kubana ukambwira ko uyu umbwira uti mfite umugore ko nta cyatwakoranye kubera icyo utumye ngwa muri iki kibazo ntiyansubiza mbwira umukobwa urifuza iki ngiye tugomba kubana turi babiri niwe ntavenze ngo ivarisi ariko senge ndajyaye chaka honja ndahabura ndabaga ndasubira mu rugo itororo rya ntenze nabuga reka mbagira inama ni musafi fata urupapuro ni karamu ubizane hano aragenda arabiza ntiyerezo umukobwa mwandikire ko ndatwita ari yawe wemeze ko ari umugore wawe byibura nabyara nge ndamwemerera kuzamurerera kuko ni umwana kuri ge urumva najye namutaga ngo arafite imyaka 16 ahubwo umutipe nawe amutendeka urumva ka kamenyero ko kumusambanyiriza mwayanzu yari yaramwemereye ko azamutunga ariko yareba imyaka wenda n'ubukene n'ubumotari kutagira moto yaroba bimubana ikibazo amwandikira urwandiko ararusiga nanjye ndamubwira rero genda nubyara uzanzanira umwana nzamukurerera Evode urugendo rwanjye rutangira uwo munsi Evo iyo biba uwo munsi nkabona ko ari agisida nari kubyemera nasanze umuntu itorero rifite atari we mfite mu nzu natangiranye iryo joro kubona umuntu tubana uwo ari we iryo joro ry'uwo munsi yafashe arubumu yanjye yose acana imbabura y'amafoto alubumu yanjye y'amafoto acana imbabura ndeba gutya ashyiraho amakara hari ukuntu moto zashwanyukaga zagize zashwanyutse wenda nka gardebo akayisudira akayihoma nyine cya kintu zagitwikira ipine cyangwa cya kintu cyo ku matara akagihoma ngira ngo ibyo bintu nibyo agiye gukora nabwo se gucana imbabura kandi mpari iyureka ngo yangwa aricyo ngiye gukora arayifatiriza n'ibipapuro iraka ndicara ndeba ikimba buryo gukora yafashe alubumu yose araterura ashyira ku mbabura irashyira shonga nose yakubwiye ko abikoreye iki njyewe ikintu nabonye n'amaso yanjye cyambitsemo ikindi kintu mu mutwe cyo gutekereza ko umuntu tubana ashobora kuba atari normali ndavuga muri umuntu wanywa itaba akanywa urumogi uyu yarafite umugore itorero ntiribizi iyi alubumu atwitse ashoboye kuba afite ibindi bintu muri we kuko ntanze tugiye no kubana atananze kwanza ariko kwa kureba alubumu amafoto aho korari zasohokeye uko twifotoje turi abanyeshuri bya bintu byose by'abana b'abakobwa ku myaka yanjye 14 kandi nageze imyaka nabatijwe 95 ufite imyaka 12 mbatirizwa Kimihurura kuva icyo gihe nta buzima bubi bwa gikobwa nigeze ngira nta byahanzi nta buzima bwo mu byaha nigeze nyuramo ibyo ntabyo nzi we rero arebye amafoto uko umuntu aba yifotoje n'iki aratwika noneho mubaza ikibazo ndamubwira nti njyewe narayaha uriya mudamu aragiye utwitse amafoto hari urupapuro banditse iyi alubumu ihuriye hehe n'ikibazo cy'uyu mudamu alubumu ihuriye hehe n'inyandiko wanditse
Bwana umumotari mugenzi wanjye umbwiye ngo ninzi manga nyenga ibimenyetso ngo by'abantu bose ngo mushobora kuba barangwa mwarakundanye ngo ndabona ngo ari umukobwa mwiza ngo ushobora kuba rufite abahungu benshi bagukunda. Ngende seke. Tavuga okay, nimbogo naricyo gisubizo yitwike. Aratwikira shira yenga. Kuva mu gashekero. Ntago twahatinze. Twese tujye murambi. Ibyo naboneye murambi. Nagahoma muntu. Urugendo rwanjye rukomerezaho. Baje kubakira mu itorero guterera. Twamaranye amezi nka atatu, twabaye mu gashyakira amezi nka abiri, tugiye murambi mu kwezi kwa gatatu. Nahise niruka nkajya ku rusengero. Njya kureba umushumba. Mumbabarire. Mu ntegeka icyo mushaka. Ariko itorero. Subire muri korari. Umushumba arambwira ati kereka nujya mu rukiko. Wamara kujya mu rukiko ukaza tukakwakira. Ndamubwira mushumba reka nzaza n'umugabo hano ubimusabe. Musafe twagiye kuri sheri kuri paruwasi ku mushumba bya Mungu yarari ukiyoboye hariya abamunyamurenge. Aramubwira ati Musafe jyana umugore mu rukiko hanyuma ukora ibintu byose bisaba ujye gusaba ujye no gukwa kandi ubanze umujyane wanyu. Twafashe inzira tujya ibicumbi iwabo baranyanga ku mugaragaro. Gahoda Isa aritonda aravuga ati ku mugaragaro izuba rivu uyu muntu ntiyaba mubi wacu. Sibwo bwa mbere yari akubonye ngiye ibicumbi nyakariro jaman arandahira umusaza arambwira ati ati niwe mugore wazanye aba barahingaga. Pero numba se niri kumberaho. I don't know ndavuga se ibi ni ibiki. Ku myaka yanjye mama gatenge na gatiye ndi numba zo kubyagenze umusaza ararahiye yarebye avuga ati ngo ntazahinga ati Musafi uri imfura yanjye. Nago uyu muntu yaba muri uyu muryango sinzagusabira sinzagukwera nta kintu uzambaza. Baba mpaye karite rouge. Icyo gice kiwabo kirimo ubuhamya n'ibyambereyeyo ni ibintu bikomeye by'amateka. Bansohe mu nzu saa munani z'ijoro we. Mwarayeyo. Wacecetse. Saa munani z'ijoro ibyo bibera ikarenge. Uwandoko yakankura mu rutoki bantaye hanze. Ni umuririmbyi muri korali ya mbere ya Nyabubare. Uwarahari. Byabaye ngombwa ko tugaruka. Urumva iwabo baranyanze ku rusengero baransaba serivisi. Yo kwakirwa ruko mvuye mu mategeko. Negereye umushumba pasteli twari dufite ndamubwira pastor nagiye iwabo umugabo baranyanga serivisi muri kunsaba ntikunda kuko iwabo ngo ntibazamusabira ntibazamukwera ahita yanzura kumpagarika imbere y'itorero nsaba imbabazi nabwo nyu bugingo bwanjye nibwo buhenze kuruta ibindi byose none iwabo banyanze mbigenze gute. Bankorera ikintu cyiza ndahamya kwa ADEPR ndi umuntu wa mbere bagikoreye iki kintu. Ninge wa mbere muri ADEPR wakorewe iki kintu. Adono nimba harundi. Ariko mama Vanessa ninge wa mbere byabayeho. Twari dufite pastor Tom Ndahiro. Ni wari uri pastor ku mudugudu wacu. Yanzura ko ngomba kwakirwa. Nimba umwana wabo mugabo bamwanze akaba ashaka gukiza ubugingo ku byamubayeho. Ni gute umuntu ari buheranwe n'icyaha kandi ashaka gukira. Ebana Tom agikemura neza. Imana imuhe umugisha. Nahagaze imbere y'itorero nsaba Imana imbabazi icyaha cyo kwishyingira. Tuhagarara twembi baranyakira ahita yanzura ko ngomba guhita njya muri korari ngakomeza umurimo. Nahise nzamuka njya muri Philadelphia uwo munsi ndaririmba hanyuma urukiko twarugiyemo nyuma twanzura kujyayo. Ibyo byabaye nta nkwano zatanzwe iwacu kuko nta wari buzitanga uhari nta bushobozi bwazo yari afite. Turagenda tujya mu mategeko turasenya ku murenge turataha nkomeza umurimo w'Imana. Byafungiye aho. Nta mariage yabaye abantu nibabyumve urugendo rwacu rusorezaho. Urumva rero ubwo urugendo rwaje gukomeza kugeza ubwo mubyaranye abana batandatu. Abana batandatu. Ariho cya kibazo natangiye nkubaza nti byaje gute kuvuga ko noneho abantu baje kuvuga gute ko wataye abana. Mama Vanessa yataye abana noneho yagiye gushaka. Ni makuru umva biri hagati aho ni amateka yandi. Ndumva atari ngombwa kubona ko twanabivugaho cyane. Yego. Ahubwo twahita twivugira kuri iki cya kibazo nari nakubajije.
uko byaje kuvuga ava mama Vanessa atayabana ajya kwishakira umuntu wenda kuko tutari buvuga ibintu byinshi byo muri urwo rugendo ari nayo mpamvu kuri cano yange tuzajya tuhanyuza iki ubwo buhamya paritape paritape nibyo bizafasha abantu ariko kugira ngo mfate icyemezo hari ibintu byinshi nari narabitse icya mbere first of all nasanze ntari umugore we wa mbere urumva arafite abagore barenze umwe mu ngesozi icyo ngishingiraho ndanakibika ndanakibana nabansaba service yo kuzamubikira ibanga kandi koko ndahamya ko ibi bintu mvuze abantu babizi n'abayobozi banjye bo mu kagarama twaganiriye abayobozi bitorero barabizi nibo nabashije kubwira iki kintu hanyuma rero ngiye kugira ngo mfate icyemezo cy'uko tugomba gutandukana navuye mu Rwanda evo aramperekeza angeza ku kibuga nari mfite ubutumire bwa Mozambique mvana abana Musanze mbazana Kigali sigambishyuriye ishuri yego siganshatse umukozi ikigali ikigali haramukagarama hafi n'urusengero noneho kuko mu Mutara yarafite y'umugore wari umuzi twarivuganiye kiwe yarafite umugore mu Mutara ambere imfurara nabimbwira ndamugira nti mbweze ukuri mu Mutara byayo kangaye ati mbyayo gatatu mpumwe none se abana batatu bose na umugore mwarampakana ambwira ati oya none ahubwo mbweje ukuri mpu umugore umwe mbashe kuvugana nawe aramuma turavugana kuri telefone arambwira amazina ese burinde ndo mu mama ndo mupfa akazi mfite abana bane yego musafiri bitene umugabo wanje mubahe mbanyagatara ariko akorera rwa gitima mubyaranye kangahe yewe dufitanye umwana umwe w'umuhungu afite imyaka ingahe afite imyaka 4 n'igice yitwa neitwa Cedric yo imana iguhe umugisha ubwo ngiye nari ntarima namwibwira ko ndi umugore we ko telefone namamaga ntayo yarazi ariko musafiri twicaranye ku buriri ntumbwe ati ngaho muvugane nta kibazo ndangije rero ndamubwira oh okay rero umuntu muvuganye ni umugore we arirahira ndamubwira rese ko wirahiri eh wa mugaba n'umugome n'umweskoro kucyambwe ko ntabyo azakubwira none arabikubwiye mpita mukupurumva koko yari yaramubwiye ko ndise yagenderaho birumvikana aho rero twaraganiriye nge nawe ndamubwira ngiye mu murimo w'Imana urwego bigezeho birenze ubushobozi bwanjye uzo mubare w'abantu ufite hanze uyuwe ntiyarari mu mibare nimba narabitse ibanga ry'ibibazo bingana bityo ukongeraho kongeramo abandi bagore ntako nabishobora nyemerera ngende njyewe mfite visa y'ibyumweru bine size nishyura ishuri ry'abana size mpashye stock size boridoro nzi guhaye size umukozi nta kibazo na kimwe size nishyura inza meza yo atatu ibihumbi 210 nayishyuraga ibihumbi 70 amezi atatu si ibihumbi 110 yego ndabyishyura hari kibazo ngusigiye ntacyo umugore wawe twavuganye namubwiye nyihangane noneho azasigara nabana ntabwo mpari hari urugendo ngiyemo gusa azajya nyaruka akurebe kuri telefone umugore najye kumukupa mubwiye ibyo amubwiye ngo ageza kureba umugabo oya umugabo urumva musafiri turi kumwe Kigali yaje yavuye Nyagatare ni nahampaye amakuru ko afite umugore n'umwana aranabanyeretse kuri telefone mvugana n'umudamu musaba service ko musafiri ari buze agasigarana abana n'umukozi urumva ibyo bigenze neza ariko nge nawe mu kiganiro ndabwira rero kubera inikesi imaze kuba ndende ndagiye ariko nzagaruka dutandukane nibyo byiza kuko nubundi abana musafiri tuvugisha ukuri tuganire turi babiri hari umuntu uraha ntawe kuva abana tubyaranye batandatu mbwira umwana wigeze ugurira umwenda ntawe basi mbwira umwana wamperekeje kwa muganga nka byaruhari ntawe base wigeze umpemba n'umunsi warimwe nta byabaye none se kureba uri kugira abana benshi hanze nanjye abo mbyara akaba ari njye wishyura inzu musafiri wishyura inzu hoya urabana ntuba mu Mutara oya ntuza rimwe mu mezi atatu atandatu ugasiga utayinda ukigendera yego none se ubunge nawe twakora iki none se urajya ngo dukore iki ngewe rero tugomba gutandukana wakajya agira ngo ni joki bya bindi umugabo abona nyina arikumenyere nturetse inkono nkubita nkihangana n'amarorerwa yandukora ibyo narabicecetse sinkwandagaza nubwo mbivuga mwivuga butumwa abantu wenda ntibashyikira ibyo ari byo nawe yarangiza akambwira ngo ngo ntagukubita singuca inyuma se ngo ari kujya ubwiriza iki kuko araho navaga kubwiriza akambwira ngo jamani ngo zana ituro tugabane ntabwo nkubwo ubunyaka ituro wakoze iki ko mba nahagaze nkavuga ngo none se ibyo uvuga ngo iyo ntabikora ngo ari kujya ubwiriza iki tukabiseka tukabigira burage ariko we ntamenye ko nashize byarangiye ngiye koko se warumbajije jya gukora umurimo w'Imana Mozambique South Africa barampamagara kumwe batangana ama nimero
so ndagenda rero bigenda neza umurimo w'Imana ndawukora nyuma y'ukorera mbaza ngo wafashe icyemezo bitewe n'iki umukozi nasize yatewe nda uwo namusigiye arampamagara ndavuga my friend ananiwe kabisa amafaranga nohereje kuguhemba yarayaguhaya atahubwo njyewe mugomba kumpemba amafaranga yanjye cyangwa nsige nkoze ikintu kibi na uzakicuza iyo message nari nyifite muri telefone arangije njyewe icyo nakoze nuko telefone nayifashe nkayoherereza umuyobozi wa Ribu ni muntabarira urugo simpari nasize umukozi gutya na gutya ariko ni mumfashe none nishyuye amafaranga ntiyamugeze kumbe musafiri yagiye mu mutara yataye abana mu nzu wa mukobwa asize amuteye inda umukobwa arampamagara ampukuri arambwira ati umugabo wabo yansanzaho ndyamye aransambanya ubu tuvugana ndatwite kandi ngiye kumara amezi abiri ntago muri kumpemba Yesu we nohereje ibihumbi 50 ngo akuremo amafaranga ashobora kuba yagura umuriro kuko bari bambwiye ko umuriro washize kumba amafaranga nyamuhaye musafiri ndavuga se uri mu rugo ngo ndi mu rugo ntimpabana tuvugane sinigeze mvuga ko umukozi twavuganye ngo ndaje ndabagwa kumba ari kumbwira ngo ari Kigali ari hehe ari Nyagatare umukozi arambwira ati amaze ibyumweru birenga bine nta uri hano kuva washingura ikirenge yamaze iminsi atatu itagenda yongeye kugaruka nsambanya ubu tuvugana ndatwite ndanamuhamagaye kuri telefone niyo ya audio mwumvishe ashyiraho kwa Serene nyine ku mpuwe none nge nkoresha ubwenge sinamwereka ko ayo makuru yose umukozi ya yampaye kimwe cyo nabwese amafaranga hari audio yatumvikanishije ahubwo yafashe biriya navuze ariko igice cyo guterinda no kwangiza abakozi ntiyigeze agiha Serene ngo gisohoke ari nayo mpamva abantu bigeze cyabazo ese ko mama Vanessa yavuze musafiri byamusubije biriye ntabyo ari kwerekana kuko odifatanye nibyo bibazo byose namubajije nabwo mfashe icyemezo cyo gutandukana nawe kuko zari wodi ebyiri ikwa kundi yohereza ukohereza indi mfashe icyemezo cyo gutandukana nawe first of all abana barenze umwe babiri batatu bane batanu hanze ntago capacity yange yabyakira ikindi cyakabiri nimba nsize abana ngasiga umukozi agaterwa inda n'amafaranga ntanze ntayabone urumva ntaho hotel urimo gukorera urugo rwanje ntahari icyambere indege zirafunze imipaka irafunze simfite kugaruka ntago bikunda uyu munsi wa none kuva corona yatangira nohereje 300 ndakubwira akora stock y'ibyo kurya kugira ngo abana baticwa n'inzara ngerageza gutunga urugo kuva nava mu Rwanda kugeza n'uyu munsi wa none ngore bamuhereje 300 ngiyewe corona bagifunga nohereje 300 cash kandi ubwo bisanga bya bindi nasize nta kibazo nakimwe nabwa amafaranga ugende uyakoresha buke buke nibafungura muzajya mukomeza muvoma nanjye nibafungura ikirere nzateganze bigenda gutyo fata icyemezo ndamubwira dutandukane njye nkubwiye ibi ku mpamvu zawe muhitishamo ibintu bibiri urashaka ko ngaragaza ikibazo cy'ibi bintu by'imibanire yanjye nawe cyangwa dutandukane tubyumvikanye ngo tubyumvikaneho cya kwa noteri ngo njye nta mafaranga nzishyura kwa avoka ntayo ngusabye uhumure nta n'igiceri cy'icumi shaka umwavoka muhuza nawe aramubwira tuzaze tuganire amwibariza ibibazo arampamagara ashyiraho parireri atubaza twembi mwemeye gutandukana tubyumvikanyeho yego musafiri urabyemeye ndabyemeye rwose nta kibazo hanyuma ikigendanye n'abana ndamubwira njye ntabwo ndi mu Rwanda abana niwe ugomba kubana nabo nta kibazo amategeko nta kibazo uko abyanzura mukurikije uko mubibona cyo koza nabona adafite ubushobozi bwo kubarera abame mfite famiye mu rugo yabibafashe aho nazagarukira abana nababona ariko kubera ko ahari nta kibazo ikibazo cy'imitungo nta kibazo imitungo twese turayireka yandikwe ku bana buri wese ashaka ibye ariko kuko metere nari namuganirije arambwira ati banza umbwire niba ari ndikese ndamubwira ABCD byose ndabimubwira arambwira ati rero nimba mufite abana benshi yabyaye hanze ni ngombwa ko imitungo yandikwa kubo mwabyaranye kugira ngo ba bana bari mu gasozi banyanyagiye batazateza ambutiyaje njyanzura gutyo Evode ngiki cyatumye nanzura gutandukana nawe tujya kwa noteri arasinya arabyemera ngire ngo ibyo bintu uri kubibona wabisomera abantu y'inyandiko hari ndi kubona imbere yanjye yabaye ku itariki zingahe itariki 17 zo kwa 8 2020 2020 umbwire n'igihe yahekeye umwana kuri YouTube ngira ngo ni nyuma yaho hari yo si yego inyandiko y'ubwumvikane hagati ya Musafiri Pascal mwene biriya na Mukanyirigira Glorioza mwene bariya bumvikanye bikurikira cyambere gutandukana burundu buri wese akabona uburenganzira
hakurwaho isezerano rya mariage kuko abashyingiranwe basanga bitagishobotse kubana. Icya kabiri, ku birebana n'abana hemeranijwe ko abana bose batandatu bahererezwa kuri se ariko nawe akajya aboherereza ku bijyanye no gusurana hagati y'abana na nyina. Yego. Icya gatatu, ku birebana n'umutungo, inzu imwe iherereye hariya I Musanze wandikwe kubana umutungo wandikwe kubana babo bahagarariwe na Musafiri Pascal ku byangombwa byawo. Icya kane, ku birebana n'indezo, Musafiri yemeje kubana n'abana no kubitaho, naho Gloriose agakomeza kubafasha uko ashobojwe nk'uko bisanzwe mu nshingano ze za kibyeyi. Abahagarariye ubwumvikane bombi biyemeje ko urukiko ruzashingira kuri aya masezerano no gufata icyemezo ku butane bwabo. Musafiri yarasinye Mukanyirigira Gloriose yarahagarariwe na Maitre bikozwe ku tariki ya 17 kwa 8 2020. Ngira ngo ubwo hari nibwo intambara za nyinshi zanavuzwe nyuma y'aya matariki. Ngira ngo urumva twakoze ubukwe 2020 mu kwezi kwa kabiri. Bibiri na makumyabiri na rimwe mu kwezi kwa kabiri. Urumva ibyo deja byari bimaze hafi amezi atandatu bibaye ahe ku mwana 2022. Ngira ngo ibi bintu birimo ibintu byinshi abantu batari bazi. Yes, harimo urumva, harimo ibintu byinshi tutari buvugire hano. Urumva harimo amateka. Wende iki ni kimwe mu mbega mu bintu abantu mu bintu twavuze harimo kimwe babyumve batyo. Hari ubuzima bwari bukomereye umutima wanjye no kujera n'amarangamutima yanjye byanga gukwirwamo manika amaboko. Nshingiye ko narindi mu buzima bw'ikinyoma. Urumva nanjye narindiyo mbizi neza ko mpengetse. Ariko kubera kuta nababajyanama cyangwa tukavuga kuti ibintu n'umwambaro wange reka mbyambare mbimenyere nanzuri byari ko nyuma yuko maze kubona ko naniwe ndayamanika. Urumva njyewe cyo nkuyemo abantu bere ko gushyira urubanza ngo hataye abana kuko waragiye hahita haza ibintu byo gufunga ikirere kandi abantu bari babasigiye buri kimwe cyose gishoboka. Yego. Ahubwo none uyu munsi njye nagusuye nageze hano mu rugo abana twabonanye. Imana iguha umugisha. Bana baje kunsuhuza. Uyu munsi byagenze butenga abana bagaruke mubane kandi none hano biravugwa ko Musafiri we akaba yafite abana. Ngira ngo hano babyanditse kuko utari uri mu Rwanda. Yego. Uyu munsi rero abana muri kubana gute rero. Ni ukuvuga ngo nyuma yuko maze gukora ubukwe. Urabonye nduru zaravuze cyane. Ikihutiwe rero kwa Musafiri yihutiye guhita azana undi mugore. Noneho ngira umugisha umudamu azanye aranyikundira. Umukozi yajyanye nda, umukozi amayobozi muri leta barampamagara, umuyobozi umwe ukora mu byari buhariya muri Kicukiro arampamagara turavugana, arambwira ati noneho ohereza andi mafaranga uhemba umukozi. Amafaranga turayohereza tuyanyuza ku yindi telefone, umukozi turamuhemba arigendera. Ubwo iyo nda nimba arabayeho nimba ikirimo nta makuru mfite kuko ntitwongeye kuvugana. Wenda nambona azongera mpamagare kuko yari umwana mwiza cyane yambwiraga byinshi. Hanyuma birangira rero azanye undi mugore. Ubwo we yahise azana undi mugore. Umudamu aje arampamagara yakabana nimero turavugana rwose, arambwira ati rero nabonye umugabo wahetse umwana kuri YouTube ngira impuhi. Ni none se urinda ati ndi runaka mvuye ibutaraha naha ndi umugore ariko ndi umupfakazi mfite abana bane. None se uje mu rwego rw'akazi ngo tuvugane umushahara nzaguhemba ujye wifashiriza abo bana? Shaka umukobwa aramudamu yarampakaniye yarambwiye ngo shango mama vane ngo mu buzima busanzwe ngo ngena nakwikundiraga ngo ariko mbonye ukuntu ngo uriya mwana bamuhetse ngo nihutira kuzana ifu y'igikoma turanaseka turatembagara. Ni none se wambabariye ukahaguma njye nkajya nkwihembera amafaranga ushaka ngahe? Ati oya, ati na mafaranga nshaka njyewe nibafungura indege bagafungura ibirerereka mbe ndi muri aba bana. Nubishobora wowe uzaza, numara kuza ufata abana ni nta kibazo. Ubwo urumva turi kuvugana neza. Ariko uko iminsi ishira atangira kubona Musafiri wariwe none akajya mpamagara ati banza umbwira ko ibi bintu wabanaga nabyo ntariko narakubwi.
nariko narakubwiye bigenza bitati oya ati bintu ntago ari ubuzima umugore yabamo none se wataye reka tuvugana amafaranga ngo hembe nk'umukozi ngo hoya ngo njewe ngo tuvugana ngo maze gusama ngo nange narasamye ngo kandi simfite kujyana umwana ngo mama ni undererera abana ngo ntegereje kubyara ngo ubunda kampindezo nkigendera yari yarakweruriye ko basigaye babana nk'umugabo n'umugore yaranyeruriye je waranganiriza deja barabyaye ntago yari kumbeshya birumvikana none umudamu ati nuzaje ubona ikintu ugitwoherereza nabwo ariko nubundi ndabyohereza nkaje noneho umusafiri kuko atahabaga iyo noherezaga amafaranga yaragendaga gahita ajya kuwo mu mutara noneho abamusanze bakabura uburyo bwo kubaho niga ubwenge ngashaka nimero y'umuntu nkamubwira nti sufite imodoka yego fata ibihumbi 200 agahaha kintu cyari cyo cyose akajyana imusanze cyangwa tuma abaturage b'imusanze duturanye twasenganaga nkabaha amafaranga bakankorera stock bakajya harya muri kariyeri bagahaha ibintu byose bakabizana mu rugo none musafiri we akaribwa n'uburyo ntamucishaho amafaranga nanjye nkambwira bayita singuha amafaranga twaratandukanye nibyo ndi gukora ibiri mu nshingano zanjye ndaguha amafaranga ufite abagore bangaye mu nzu ufitemo umugore mu mutara ufitemo umugore amafaranga iyo nkohereje amafaranga ukemura ibazo byo mu mutara ku ishuri bakampamagara bakambwira ko abana batari kandi nohereje ibyo guha ntago bizashoboka mfunga inzira zo kumunyuza amafaranga nkajya nzinyuza mu bandi n'uwo mudama arankundira arabafata imana imuhe n'umugisha imana imuhe umugisha yamfatiye abana neza yabafashe neza vraiment ntacyo atakoze ukurikije ubuzima ararimo na musafiri ngiye twabanye nzi ntacyo atakoze yaragerageje mu mbaraga ze urumva kugera ku rwego ambwira ati mu ntambara urwana ngwino ukura abana mu kaga nanjye nzahangana nawe ariko abaye batabigendeyemo numva ngo yageze ukwako ati ngwino utware abana we yarambwiye ati mu ntambara urwana mama vane ngwino ufata abana icyambere nanjye yarantaye abagore bo mu mutara bamuhamagara ni benshi yo baje ati abagara afite n'umugore umwe atujya kumva umwe aramubwiye ngo nese mituwere kutayishyuye ati undi nareba muri telefone mu gitondo ngasanga mvuga ati ngiye kujya kuri YouTube ngasanga mwoherereje igihumbi kandi twebwe na bibiri ntabwo yaduhaye Evo nateze Rwanda ndavuga ngiye kurwana intambara ishoboka nze nkura abana mukaga kandi koko n'abametresi barampamagaraga nkishyura minerivare bordero zose bakazinyoherereza abana bakazibika donc nakoze imuvoma zose uzi byo umugore akora mu nshingano z'umugabo byose ndabikora ndabirangiza musafiri yibereye hari uvuga ngo muri make abana ntacyo bari barakuburanye habe namba habe nkagura telefone musafiri akayibaka akayigurisha ibintu byose nasize mu nzu biragurishwa mashine yarayiriye reba umuntu wageze ku rwego afata imyenda yanjye nasize akazana umuntu w'umuririmbyi umwe wo kumuhoza akinjira muri mara gatwara akagurisha umugore arambwira ati byibura niyansigiramo n'udutenge tubira ati cyo ko zansigiyemo tumwe nitwo nambara imana iguha umugisha rero Evode haba harimo urugendo rw'ibintu byinshi bikomeye tutari buvugire hano ariko abantu nibumve ngo umutima wari waraboze ijambo bita kubora iyi byo byose byabaga ariko ntakubiswe ibyo biri inkoni ntizigemo Evo hari ikintu umuntu yihanganira ubu tujye gupfa dupfira idini oya nsubiza nawe Evo ngiye kukubaza wansuye kandi umbabarire nsubize mu marangamutima y'ukuri ku ijambo ry'Imana yego umugore wawe akubyariye abana batatu hanze mwakomezanye nsubize iki kintu kiragoye oya nsubize ukuri oya nsubiza Evo nsubiza abanyamakuru ni mukaduhata ibibazo ngo ari tubabazamo narirwe kuvugira abaturage umugore wawe mvuzu wawe byibura umufasha asambana rimwe wamubabarira paragiseta rimwe birashoboka kuko rimwe birashoboka hanyuma se gatatu gatanu gatandatu karindwi umunani abyaye nk'abana batatu bane batari abawe biragoye hari oya nsubize ijambo ry'ikinyarwanda Evo nsubiza mwakomezanya oya aho ngaho ushobora gufata icyemezo ukavuga uti reka dutandukane Imana iguhe umugisha urakoze ubwo subirije rubanda urakoze nari naniwe Evode nari naniwe kandi nanirwa mu bintu bitarimo n'ukuri ndashimira Imana aho namubwiraga nti waje tukajya gusezerana mu rusengero ati nta gahunda y'ubukwe mfite akareka kubwira we yambwiraga ko nta gahunda y'ubukwe afite kumbi sinkamenye ko ari Imana irimo gushaka kundengera kuri uriya mugozi ukomeye kuko fayinari byagaraga ko ntazakomeza ariko Imana ishimwe ko icyo kintu yakendinze mu itorero kugira ngo kitaba n'imbogamizi y'ubukwe bwanjye bwabo yego uyu munsi nanone urumva umeze gute kuba uri kumwe n'abana nubwo abantu baguciriye imanza bati yataye abana agize ate ku uyu munsi abana muri kumwe urumva uyu munsi umeze gute noneho aho utangira ubuzima bushyashya Evo
reka nibwirira abantu ijambo rimwe gusa imana iginyuranya amaboko icya kabiri mu kimbo cy'umubabaro imana igitangamo ibyishimo amen nimba hari umuntu nezerewe nkaryama ngasinzira ngaheza nkicura nkongera nkasinzira evote bajyaga bavuga amahoro nari ntaramenya agaciro k'amahoro ariko buryo umenya amahoro ari uko waciye mu ntambara burya igihugu iyo cyarwanye cyane kikanyura mu ntambara iyo kibonye amahoro kirayasigasira urabona mu Rwanda abapolisi barara ku muhanda bahagaze abasirikare nyungwe barahagaze imihanda yose ibirimo inzego za leta uzi impamvu ko nta ntambara iri mu gihugu aba bantu kuki barara bahagaze nuko bigeze banyura mu ntambara ububaza agaciro k'amahoro ari mu gihugu kuyararira ijoro no kuyahagararira n'ukugira ngo byibura hatagira icyongera kuba ku mpamvu z'uko hari ibyabaye bikangeza byinshi urankurikiye uyu munsi wa none nza agaciro k'umugore unezerwa uwariwe nza agaciro ko kwitwa umugore icyo bisobanura evode reka twerure abubu baravuga ngo nukumena umuceri evon wari wabyara nyuma y'iminsi itatu umuntu akagukubita uryamye ku kiriri wabikorera umugore washatse oya aho burya habarimo n'ubunyamaswa abana batandatu uretse profeseri warokotse nkamusiga afite umwaka nubwo ngo yari amezi arindwi urumva umwana ugize imyaka ingahe ugiye kugira imyaka n'ubu ubwo nawe umbwire nawe ra ayo mezi arindwi uyu bari umbwire ko bihura ndakubwiza ukuri niwe mwana narokokeyeho inkoni abandi bose nakubitwaga ntwite naba ntari kukirira nk'aba ntwite bivuze ngo nta mwana ntafiteho amateka ajya abana banjye twicara tukaganira bakambwira bati icyo koze imana yakugiriye neza bajya babikubwira Vanessa wayigeze ambwira ati mama imana sinzi ikintu cyatumye kugerageza ati kugira ngo ubane na papa gukorere biriya nyuma ikwitura ibyishimo bingana gutya yagira ngo ipime umutima wawe tubigira joke nyine duseka ariko kuko ni ibintu yakoreraga mu maso y'abana numva nima nkubisa yankubisa nicaye abana bareba muri saro mu ntebe donc byarakavuye n'akajagare abana bafite ibintu baba barabonye ariko bakabasha uburyo tubimanaginga nyine no kubitaho no kubakavaringa byose bikagenda neza rero reka mbwire abantu ngo imana yangiriye neza urambaje ngo meze nte ubusa ntago ubibona irimo uraseka rwose urije evo imana yangiriye neza yankijije umuruhu utagaragara kandi nkabwiriza abantu uzi kwigisha abantu amahoro ntayo ufite uzi gukomveka abantu ibyishimo wowe urarurira birababaza kandi biravuna ariko ashimwe Yesu nange wantuje muri ayo mahoro nkamenya uburyo amahoro amera n'ibyishimo nkabyumva neza nkumva agaciro k'urugo nkumva urukundo uko rumera ngakundwa neza nkabyumva neza ntari bubuzare ngo umuntu ampembe inkoni atana gusanze kwa muganga ukarenda uva mu bitaro ukagemurirwa n'abaganga ugatungwa n'abaganga evo tubitse byinshi ese mama Vane wenda ndashaka kugira ngo ugire ubutumwa uha abantu hari abantu bajya bashyira urubanza ku bantu akavuga ati uyu mugore avuye mu bana batandatu agiye gushaka undi mugabo avuga ati niyo nta sezerano baba bafitanye ariko abana batandatu nta sezerano rita abana batandatu abantu bababwira iki evo iki kintu ndumva ndi proud yo kukivuga neza ntekanye hakivuga mu buryo bubiri yego hari urwego rw'amadini n'amatorero hari n'urwego ruri vie privé y'umuntu ikintu bita gushakana n'umuntu ni processus nimba dufite amakese mu gihugu arenga ibihumbi n'ibihumbi ageza byaho umuntu afata umuhoro akicundi uwo muntu agapfa bakamushyingura abana bagasigara bafite igisere cy'uko papa yishe mama abo ntabwo igihugu cyabahoza ngo bishoboke nta simbura ngingo wabona y'uwagiye yego igisubizo ndi butange ni kimwe nuko uyu muntu ufata icyemezo cyo guhaguruka akabasohokamo mu buryo bwose yabonye makayira hari icyazi atari bukubwire kuko n'umwanya wo kukikubwira ntawe uhari nabariya bajya gupfiramo baba babuze inzira ibasohora cyangwa baba baguwe gitumo bakabura irembo ribasohora ahubwo abamama bajya gupfira mu ngo bya bindi abarokore bazana amarangamutima ngwe ngo itorero ngo urarisebeje ngwe ngo urikojeje isoni iyo umubyeyi aguye muri urwo rugo ese itorero rifasha iki abana bapfiriye mu basizwe na nyina wishwe n'uwo muntu riba ryungutse cyangwa riba rihombye abantu bose baba bahombye nimba amategeko y'u Rwanda yaragiye akavuga ngo nimubona bidashobotse kubana hari irembo muri bunyuremo
mutandukane. Nimba bidakunze, kuki wakwemera gushyira ubuzima bwawe mu kaga, ushaka gupfira itorero, ushaka gupfira ifiyeri. Ejo uzagira ingaruka ushingiye ku madini n'amatorero. Njyewe ikintu nabwira abantu, nimba bishoboka ukabona uri muri risque zo gupfa, ukabona uri muri risque zo kuba wowe ubwawe wamwica, manika amaboko. Ejya ubuyobozi bw'itorero bukwegereye, kuko njye narabigerageje. Nta muyobozi wansu, nta muyobozi wayoboye iwacu ku mudugudu ntabwiye inikesi yanjye. Ahubwo ntibagira ibisubizo baha abantu kubera aya marangamutima n'amaprincipe y'amadini. Ariko nimba wegereye umuyobozi ukamubwira, muyobozi, kuko impamvu yevote hari igihe abashumba bagira abantu bo bakaba bazi ko ari abakristo ariko babana mu nzu ari buze icyo babitse, ushobora gutunga umudiakoni ku rusengero ukamubahira ko ari umudiakoni akanuzuza inshingano, iwe mu rugo ari umusinzi kandi umugore akaba ari kuri a condition ko atagomba gutangaza icyo kintu. Ni hahandi umuntu mwumva ngo yapfuye mukibaza ni ukoze ibi. Niyo mpamvu byatunguye abantu nuko ngiye imbere y'amateraniro nabwiraga abantu mukomere y'abamama gutya nkigisha iby'intambara kuko nizo nabagamo. Uyu munsi wa none zavuga iby'amahoro kuko nayabonye. Wow, vuga ngo ibyo byo kwigisha intambara byararangiye. Yewe data, kirazira kikaziririzwa ko wageze abantu aho utaragera. Ubuse nshaka kubwira kuvuga ngo muri Amerika mujyeyo, kuko sinzi nakayira n'icyerekezo. Ariko South Africa nakubwira ngo nugera Capital unucaha, unyuraha Mozambique ubigenze gutya kuko n'ahantu nakandagiye. Rero ndabwira abantu, umugabo cyangwa umugore, kuko niyo topic turiho, nubona bidashoboka ko mubana, renga urwego rw'idini, kuko idini hari icyo ritazatanga mu gahinda ufite. Egera ubuyobozi babwira uti nshingiye kumenyetsa ibi n'ibikandi utanga ukuri. Abayobozi b'itorero bagira inama uwo mugabo, nibinanirana egera ubuyobozi bwa leta usubize iby'abandi, baho mu burenganzira bwawe, ube mu mahoro, abana mubashakira umutekano wabo, ariko wimena amaraso. Yego, wijya kuraguza nguza n'inzara tubimugaburire ejo ahinduka ikigoryi. N'ubundi upfuye kabiri, ibyiza yamanike ku mugaragaro. Njye imiryango yari yicaye nanirana 2009 nacumbi cyo nakora ari Sinai. Nakubiswa icyuma mu bitugu. Korari rancumbikira Sinai. Aha mu kamashashi. Korari Sinai ifite amateka. Mba mu nzu y'abaririmbyi amezi atatu. Afunzwe. Evo. Yankubise ntwite inda y'amezi 9 kuri Kevin. Ankubita ari kwa gatandatu mbyara ari kwa gatandatu CH Kabaranze. Ayo ni amateka. Ubwo buzima rero, my dear, ntabwo nari ngiye gupfa. Imana ishimwe ko abana yabansubije mu maboko, kandi abana babaho bashaka. Iyo bashaka bajya Musanze, bashaka babano bafite free yo kuba hose. Ibyo mbishimiye Imana ko Imana yabikoze. Rero abantu nibashira impungenge, abana ndabafite, uri umugabo wo kwihamya wababonye, uretse ko njye ntashobora gukora ikosa ryo gufata abana banjye ngo mbashyire kuri kamera, ntabwo imyaka yaba yakageze. Ariko abantu babyemeye ko njye nababonye bansuhuje rwose, keretse abakuru nibo ntabonye, ariko abato nababonye. Abakuru bari muri vacances, bari Musanze, bazagaruka bagarutse bagiye ku ishuri. Ariko wamugana abantu bashatse bagiye bemera ko hari ibintu bimwe na bimwe bye ko wabivuze neza, urumva hari ibyo uramutse upfuye itoro ntacyo riri burenze, nta kintu rishobora gukora. Kuko urumva niba byarageze igihe ushobora guterwa icyuma ukajyanuka umuntu akajya muri gereza, bivuga ngo n'urupfu rwari rurimo rwashoboraga kuza. Eva wabyihoreye. Wabyihoreye ko dufite amateka ku Imana yangiriye neza. Ese umuntu ubwo kubita twite akagukubita ku mezi 9 akaguhurutura akagukubita hasi ukabyara umwana utarira, ese ugukubita uri kukiriru urimo kuva ku minsi 3 yankubise kabure ku munsi wa 3 mbyaye Vanessa imfura. Mama yapfuye ajyanye agahinda kuko yaraza hansize. Evo, Imana impera umugisha umugabo wanjye twashakanye, ubu yemeye kwakira ibikomere byose ahagararana nanjye muri urwo rugamba, yemeye kumfata amaboko. Ubundi mu bigaragara ntibyari gushoboka, ariko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nimba ufite ikintu Imana yakubwiye, njyewe akazi nakoze kari ukurinda ubugingo bwanjye. Musafiri nawe arabizi mu nzu twabanyemo, nta kindi kintu yandeka. Bamuhaye mikorope, icyandega ni ukumusigira umwana, ariko arabizi ko ntigeze mwubahuka, sinigeze mutuka, sinigeze mujajinga. Yarankubitaga ntuje nicaye mu ntebe gutya, akananirwa akigendera akatsa moto umuhungu akagenda. Nataha akaba ubwo njanga ngasanga umukozi mu gitanda cyanjye araryamye. By the way, ibi mbivuge kugira ngo byumvikane. Umugore untuka ambwire nimba bishoboka
kwica gikombe yapfa kukinywera ahubwo nge nkwiriye guhembwa nimba hari umugore wari ukwiriye igikombe cy'ishimwe cyo koze umugabo wange yarakimpaye muri mariage imana imuha umugisha serious yarakimpaye imana imuha umugisha nari nkwiriye guhembwa kuko nimba ugeze ku rwego ubana n'ibyo bintu ukihangana ukageza ku rwego ubwira umuntu ngo dutandukane tuzumvikanyeho nari nkwiriye guhembwa abantu bakampembye abantu bakankigikiye muri mariage bati ubu ntimwampohotewe evode bega abantu turavuga ntago tubarenganya icyo kintu uracyumva reba utashyi wa ukageri wa ukare buri umugore mwiza wishaki ufite umugore mwiza imari guhumugisha n'umwana mwiza evode ukagera mu rugo ugasanga umugore wawe mu gitanda harimo umugabo wabigenza ute n'agakiza ufite na bibiliya na kamera uvuye kubwiriza no gukamera evo wakora iki ako ajye unsubize vuba hari iyo udafite agakiza ukena ikintu asiga ko ziba ugafite se wakora iki iyo udafite kwihangana nabwo ibintu byinshi abantu nibareke nduhuke narinaniwe nimureke ndyame nduhuke nimureke ngandukire umugabo wanjye nimureke nanjye numva urukundo icyo rusobanuye nimureke abana banjye babone ibyishimo iminsi myinshi abana banjye babonaga mpora ndera uyu munsi barakubona useka evo aha hari inkovu hari inkovu iri kureba kujisho ni icyanga ni unyegere uyitegereze iyo nkovu uri kuyibona ni itara nakubiswe bufata itara gutyo umuntu akari gukubita mu maso mwiti nda ya keve aha itara tuba kanserege mu nzu yo kwa mukuru wanjye unyitegereje neza mfite inkovu y'amarira hano mfiteho ikibara kitajya kivaho narariza amarira akajya nkwika uko ndyamye nkajya ndarandira uyu munsi byarashize uko kirisitu imana yajyaga imbwira ngo uzaryama usinzire nkayibwira nti ntabwo ibyo bishoboka gute kuyihe ngoma kubuhe bwami ni mu ngoma za mbere z'umuntu araryama agasinzira ariko mu ngoma za kabiri biremera haleluya imana ishimwe mu ngoma za kabiri birakunda yego ariko evo iyo Sawuli amenya ko Dawidi azimekwa yari kumugenza ate iyo amenya ibyishimo mfite uyu munsi akamenya amahoro mfite uyu munsi wa none reka nkubwire evode nuhura na kese umugore akakubwira ngo ndababaye uzumva ubwo buribwe yibereyemo kandi aba bose ubona ngwe ngwataye abana ngwe bafite uburibwe badashobora kugaragara wenda twebwe twabaye abastari tujya ku makamera duhagarara imbere y'abantu ariko igice kinini kitagaragara imbere ya kamera nicyo kiboze kandi agapfirifiyeri ni umugore w'umuyobozi njyewe nagiye nakira amakese menshi bangisha inama ariko abantu barababaye njyewe ikintu nshimira leta y'u Rwanda ni uko yashyizeho itegeko ryemerera umuntu kudakomezanya nawe mu gihe ubona bidakunze harya risohotse rivuga ngo ni burundu byagenda bite abantu bahashirira rero bibiliya iravuga ngo ibuze ubwenge imana irakwihorera njyewe sinari uwo gutanga agatuza ngo kameneke nubwo kakubiswe n'umugongo ukangirika ariko aha bigeze aha ntago nagukonseya kuguma muri uwo mubabaro ndi kuvugana n'abantu bafite ibimenyetso bishobora kuba banapfa bakubitwa bagaceceka ngo bari mu nsengero ngo bari mu makorari ngo nibakoraho ngo mu ruturusu ngo baramuhagarika ngo evode nabivuga ngo ni umudiyakoni ibiryo birakureba ndakugira inama yo kwegera ubuyobozi ukagaragaza ikibazo cyawe hanyuma bakakugira inama kuko nimba turi mu minsi y'imperuka abantu bakabije ubugome no gupfa uzapfa kandi uzaba wizize yego aha mama vane wenda ngira ngo abantu bakwiye kukubohora ngeza ko bisobanuye mu buryo bufatika kandi bwumvikana abantu bakwiye kujya banumva rimwe na rimwe ibyo umuntu afite kuko niba uba yarabibayemo abaza uburemere bigize ariko iyo bigeze igihe umuntu yerekana ibimenyetso akavuga ati dore ibintu byari bimeze gutya abantu baba bakwiye kugera igihe bakanakumva ahubwo noneho muri icyo gihe cyose muri uwo mubabaro uyu munsi uravuga uti ndishimye sinzi niba hari ijambo wumva rikuri ku mutima ushobora gusangiza abantu akaba ari wenda tuza no gusohoreza munyemerere gatoya ubundi rwose ibintu by'ubuhamya ndumva ngerageje ku isezerano TV ryansuye gutanga ubusobanuro kandi uburyo mbisobanuye ndumva hirya y'ibi nta bindi ndumva hirya y'ibi nta muntu uzongera kugira ikibazo ba bantu mwantukaga ba bantu mwajajingaga rwose pe ndabababariye ku isezerano TV impamvu intego gutanga imbabazi nuko mutabizi kandi koko muranabimenye murabisobanukiwe mwari mufite rezo ariko uyu munsi mbabariye umuntu wese kandi namwe rwose abagerageje gukabya ibitutsi byinshi mujye muniyubaha
ntabwo uyu ntutse uri umugabo urantangaza kandi ubwo bivuze kuri mu rugendo uyu ntutse uri umugore birambabaza musore n'umukobwa we ntacyo namubwira biragoye kugira ngo wemeze iby'ikipe utarajya no mu kiboga biravuna ariko munyemerere kubw'amagambo ndimo arimo kumfasha mbonero no kubwira abantu kuri cano yanjye tuzajya tuganira ijambo ry'Imana cyane umwanya munini ijambo ry'Imana hanyuma dukomezanye duhumurizanye abantu mwongere mwishime munezerwe museke hari ibihe by'Imana igitanga reka turebe ijambo ry'Imana ari mu bami wa mbere ibice bitandatu titi ravuga ngo imyubakire y'inzu y'Imana ndasoma umurongo umwe wenda wa karindwi gusa tugira icyo tuvugaho gatoya mwiyubaka ry'iyo nyumba bayubakishije amabuye yatunganirijwe mu nganzo nta nyundo cyangwa intorezo cyangwa ikirindi cyangwa ikindi kintu cyose cyumvikanye muri iryo yubaka ryayo kansubiremo mwiyubaka ry'iyo nyumba bayubakishije amabuye yatunganirijwe mu nganzo nta nyundo cyangwa intorezo cyangwa ikindi kintu cyose cy'icyuma cyumvikanye muri iryo yubaka ryayo amen tuvuge ngo amen amen mwiyubaka ry'iyo nyumba babanje kuyubakisha amabuye bacishije mu nganzo yego bibiri iravuze ngo nta rusaku rwigeze rwumvikana muri iryo yubaka ryayo evon turebane mu maso nkubwire yego buriye umukire wese yashaka guha inzu y'agaciro arabanza kubaka korotire yego iyo yubatse kuri korotire yandika ijambo rivuga ngo birabujijwe kwinjira hano utahakora ndafashijwe mama Vanessa birabujijwe kwinjira hano utahakora bivuze ngo umuntu wemerewe kwinjira muri cya gipangu muri cya kibanza bakorotiriye abafite ibya abafite icyakora hari ushinzwe guhagarara ku igeti akakira ufite inyundo akakira ufite urukezo ufite itiyo ufite umwiko inzu burya yubakwa n'ibintu byinshi ariko kandi hera kuri fondasiyo uyu ni Salomo rero haleluya uyu ni Salomo wari urimo kubakira Imana inzu abitewe n'uko papa wiwe yari yaramubwiye ati mwana wanjye uzamenya Imana ya so ariwe Dawidi iyo yakoreraga aba ariyo uzakorera ariko sindi burenge mwiyubaka ry'iyi nzu reka nkubwire Evode yanzi y'abakozi bamaze kwangajwa ndagutangariza ko nyiri inzu ashyiraho umwenjeniyeri akamuha plan akamubwira ati ndashaka igisenge cy'agacurama ndashaka konoshi ndashaka gitwe kimwe ndashaka igeretse amuhereza pura ibindi biba bisigaye nyirinza akagenda akajya hariya akiryamira akavuga ati jyewe Evode namuhaye akazi ko kunyubakira azampamagara ambwira ko inzu yagize gute yuzuye cyangwa ntembere nyisure nyirebe iyo nzu rero abakozi bayirimo nibo nshaka kuvugana nabo hanyuma bibikagaruka kavuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima kandi mube inzu y'umwuka wera amen bishatse kuvuga ngo yanzu wa mukozi yo yinjiye ufite igiti yo kuri wowe reka dusipoze ko Evode agiye kuba inzu y'Imana cyangwa agiye kuba inyubako y'Imana Evode ndagutangariza ko Imana izakohereza aho abakozi bagomba kugukerera ufite urukeza azarukoresha ufite inyunda zayikoresha ufite umwika azawukoresha ufite itinda zakubaza ufite umva kintu bizakugeraho ntabwo Imana yitaye ku bintu biri kukubaho kubera ko hari korotire yabanje no kugushyiraho bibiri iravuze ngo mwiyubaka ryayo nta rusaku rwigeze rwumvikana ni nayo mpamvu nanjye ndi mu nyubako hiryiriya kwa ntuza hari urusaku ntigeze numvikanisha kuko nari ndi muri korotire yego hari ukuntu Imana yubaka umuntu ikamukorotera by the way ikamuha akazi keza ikamuha umugabo mwiza ariko igakubitaho korotire y'amafaranga ikabimura urubyaro muri urwo rusaku rw'iyo nyundo uwo muntu arimo arumva twebwe iyo tubonye design y'imodoka bagendamo tukareba design y'igipangu bafungura umuntu uri kumva uburibwe n'utaha muri ya nzu ariko adafite umwana uyitambamo reka mbabwire bantu b'Imana inyubako y'Imana ku buzima bwacu irakomeye amen mwiyubaka ryayo nta rusaku kandi uzari birebe koko evo kuri cya gikorotire hari ubanzaho korotire y'amatafari cyangwa agashyiraho ibibati birebire cyane hari igihe kigera rero ya nzu irimo gukorerwamo bya bintu ndimo ndavugana n'umuntu ufite inyundo ndimo ndavugana n'umuntu ugifite korotire gumamo wowe guma mw'iyo nyubako ukubaza nakubaza ushobora kuririmbana n'umuririmbyi akaba ari wugukerera evo nigeze rimwe njya kubwiriza njya kuririmba nambaye igitenge nahawe n'umuntu
ngeze muri korari narimbaga muri Besarere uwo mu mama twaraturanye Nyanza hariye arande barambira ngo mama vane ngo noneho ngo kuva babaho wabambaye igitenge ariko kiguhaye kiguhaye gikuze ya data we naragende peta ndi kuribwa kandi ubwo narinzi ko nabahejeje mpita mbona ubutumire ku mudugudu wa Karugira Mama Debora Imani muhumugesha no umudamu uyobora ababyeyi bakarugira. Njya yicaye ku ntebe ayoboye amateraniro agira iyerekwa. Abona umuntu amubwira ngo ibitenge ufite mu nzu. Ugenda ubizane wambi kuri ya mubyeyi arababaye. Naho ku ibitenge bitatu. Wow. Iteraniro rizamo umusiramu kazi. Umusiramu kazi ngo araryamara rota. Ngo abona umuntu amufatiye inkota aramubwira ngo jya ku rusengero Karugira hasanga umudamu wambaye ishati y'umutuku n'igitenge kimeze gutya na gutya. Umuhereza igitenge baraye bakuzaniye yinjira yitandiye Karugira mu matera yari umusiramu kazi araza arinjira twicare mu matera no tugira ngo nibisanzwe cyangwa ni style yapize mu gutega ariko tubona ko finali ari umusiramu ndi kubwiriza yatsi jambo aravuga ngo ngiyewe mu bamama uziko tuba twisanzuye ati ngiyewe ntabwo ndu umukristo ndu umusiramu ariko naryamye ndota ivi na ivi uyu mu mama namubonye uko namubonye niko mubonye ariko mfite ibintu umuntu yambwiye ngo muhi imyenda uwo munsi uwo mudamu yambwiriye iryo jambo muri korari nanjye nahise mbona imiguru itandatu y'ibitenge ku munsi umwe ibyo byose birashoboka reka mbwira abantu ngo muri iryo yubaka nta rusaku ugomba kumvikanisha kandi nimba korotira imana yarayigukorotiriye ihangano uhangane n'izo nyundo n'abagukerera nibagukerere ariko umunsi uwiteka yakuyeho icyo kizitiro akerekana inyubako yawe yariyo abantu bazamenya agaciro k'inyubako kuko ibibati byavuyeho amen uyu munsi wa none inyundo zavugiraga iwanje inkezo zankereraga inzu yaruzuye niyo nyubako mu ndebano uyu munsi haleluya mana yakuyeho ikintu bisi kibati cyo kwa Musafi igaragaza mama Vanessa uhari we ni nayo mpamvu yambwiye ngo haguru kuvuga umubabaro wahuye nawo uyu munsi ufite uburenganzira bwo kuvugana n'isi ntabwo ndi kubwira umuntu garukiye mu Rwanda mama ubabaye uri muri Amerika ubabaye uri muri Aziya ubabaye uri Oceania ubabaye uri ku mpera y'isi ntufite ubwira noneho bijya kuba bibi hariya hanze mu banyarwanda bari hanze bagira ikibazo cy'imisengere n'amatorero yaho biba bigoye biba bigoye biba bigoye ndabumva cyane kuko nanjye ndahaciye ejo bundi uburibwe mu fite bw'amadini n'amatorero ndabise evo nabonye byinshi ngewe umuntu w'umushumba yaranshoreye aranjyana nyinjiza muri gereza asiga abanyambitse pingo uwo ni umushumba wampaye igaburo wowe ufite ibikomere byinshi iyo nyundo urimo kwangirikiramo imbere Salomo ni umuhanga ijambo ryavuze ngo iryo buye ngo babanzaga kuricisha mu nganzo bakaricanira buriya mabuye bose siko yubaka imonyi wayubakisha aya aya bura rukarakara apfa kwikoresha fondasiyo kwizara kinze komeye hanyuma ubwo rikomba ziki bibiliya yavuze ngo ibuye ryose baricishaga mu nganzo mama papa ihanganire iyo nganzo urimo kunyuramo imana nimara kubona kuri ibuye rikomeye izakubaka inzu ikomeye amen bibiliya iravuga ngo umuntu umva ayo magambo akayakomeza inzu izaba yubatse ku rutare mbibutse ko umuyaga uberaho gupima inyubako nta muntu uzajya kurega umuyaga ngo wansenye sindabibona cyo koza leta ishyiramo imiyaga bakavuga batabibona ko basenywe n'imvura bakabaha amabati ariko nta muntu ujya kurega ngo umuyaga wansenye uberaho gupima inyubako muri iyo nyubako yawe muri iyo nyumba yawe bibiliya ivuze ngo nta rusaku rwigeze rwumvikana ni nawo mpamvu abantu batunguwe n'ibyabaye nuko nari ndimo kubakwa inyundo zindiho amanywa nijoro nari gucongwa nari ndi gucumura koze nari ndi gucongwa uyu munsi wa none evode mfite igisubizo cy'abagore bababaye nge mama Vanessa ndagifite nokuri mfite umuti w'abagore baboze bashize ndagifite mfite igisubizo cy'abagabo bababaye ndagifite mfite experience muri ibi bintu hashimwe Yesu wemeye ko nyura mu mibabaro ngahingukira mu munezero amen nta kintu kiryoha nko kubanza umubabaro ugasoreza mu munezero evo nubwo uyu mwanya napfa impande ikavuga ndi tayari kurizamuka wow nubwo urupfu rwaza nagera mu ijuru unezere nta munkanyari nta marira evo usukwara umunsi nigeze gusasirwa icyuma kuri batora nkatabarwa n'umutijiste twabaga ikarembure umutijista agaci wacu agiye kuvoma akambwira ngo mama Imana yambwiye ngo ntizishwa n'icyuma kiri mu nzu ako mwatuje ko twabonye ibintu twabonye byinshi ikintu nifuriza Musafiri ni ugukizwa kareka ingeso mbi akazagira iherezo ryiza
kandi Imana ikazamuha amahirwe y'urugo ruzima akubaka agahirwa agatunganirwa. Nicyo namwifuriza. Kuko nimba ari umuntu ubabaza ni umuntu urimbukira mu rusengero narubamo. Buriya abamama benshi bababaye mu gice cy'amadini ni ababana n'abazima babi bo mu rusengero. Uzi kubana n'umuntu akaba umukristo mu rusengero yitwa ko ari umukristo ari umupagani mu nzi we, uyu mubyeyi utunze uyu muntu cyangwa uyu mugabo ufite uyu mugore umeze gutya arababaye. Yego. Uri kubishyikira cyane. Uri urabitahura. Arababaye. Arababaye, arababaye ubuzumvi. Kumva ko ufite umuntu itorero rya komera amashyi ariko ukararuhagaza. Uyu muntu rero aravunika at least nabo umupagani kumugaragara. Buriyo ufite umuntu umupagani umusinzi wibera ku kabari bakaguhamagara bati yewe nyirarona umugabo wawe yatembagaye munsi y'umuhanda. Ibyo muri fiyeri yabyo kuko n'abantu baba bazi ko ari umupagani. Niyacishijwe bimenyekana ko hari ibyo yaretse. None se nk'ibyo tugundikira mu nzu yevo, tukabibundikira mu makorari, tukabibundikira mu kidiyakore, iherezo ryabyo ni irihe? Urakoze. Ijambo ryanjye rero abantu ntibakomere mu nyubako zabo. Hari igihe izarukuraho. Mbasabye kwihanganira mu byo barimo kandi bagasaba Imana ubwenge, Imana ifite uburyo izabakura mu icyo kintu. Ariko mwirinde gufata umuntu ngo mumucire urubanza kandi utaramenya amateka yiwe. Ntabwo ari byiza. Njye numva icyiza wajya ufata telefone ugahamagara bitaba bigukundi ukicecekera kuko nawe wambaye umwambaro w'urugamba. Imana y'amahoro ibamugishe. Ngira ngo reka nshimire mama Vanessa cyane kuwemeye no kumpa umwanya nkagusura tukabasha no kuganira ukabasha gutambutsa ibyo bikurimo. Wakomeje kuvuga uti kuri channel yanjye nzajya ntambutsa ubutumwa bumeze gutya, ariko ndagira ngo ntusobanure aho channel ucena yawe uko yitwa n'uko na message ushaka kujya uhatangira ubutumwa ushaka kujya uhatangira. Channel ya mama Vanessa nyine nibisanzwe ni ukwandika Evangelist Mama Vanessa TV ukoresheje nyuguti ya E mu nyuguti nkuru nyine zo mu mpina magambo bisanzwe Evangeliste cyangwa niko Mama Vanessa TV. Uzajya uhita umbona. Turaza no kwipininga hasi. Yego, uze kwishyiraho. Nimero de telefone ni 0798 192 6 98. 0798 192 6 98. So ku kintu rero kigendanye n'ikizanyura kuri cano wakwibaza ubitewe n'iki? Bitewe n'uko abantu benshi basabye ijambo ry'Imana. Benshi pe bakeneye kumva, bakeneye gufashwa, bakeneye gukira. Cano tuzajya duhura tuganire ijambo ry'Imana, tuganire ntegure topic mbabwire ntejo tuzavuga kuri iki, ejo tuganire n'urubyiruko, ejo tuganire n'abagore, ejo tuganire n'abagabo, buri cyiciro cyose tuzajya tugerageza kuganira dukoresheje ijambo ry'Imana. Shimira abantu bakurikiye Isezerano TV, nshimira abantu bakurikiye cano yanjye. Urumva ifunguwe vuba, ntago turi bubarenganye, ntibari babizi, ariko uyu munsi ku Isezerano TV mugiye kujya mukurikirana mama Vanessa. Murabona hari ibintu byinshi ntavuze hano. Yeko. Ariko wenda kuri cano bitewe n'ijambo ry'Imana uyu munsi turi buvuge nzajya ntanga n'ubuhamya bitewe n'ubutumwa Imana yampaye gutangariza abantu binyuze muri Bibiliya. Imana y'amahoro ibaha umugisha hamwe no gusharinga bene so. Abantu benshi ntibazi ngo ndiye ndi mu Rwanda, ntuye i Kigali, ntabwo ndi hanze. Abana ndi kumwe nabo, mutware wanjye turi kumwe, nagize umugisha araza. Imana ishimwe ihabwe icyubahiro. Nabyaye umuhungu maze amezi atatu mzaye. Imana yagize neza, ndindiye ku iseta mva y'amahoro. Ubwo rero ibyo byose nimuze dukomeze umurimo w'Imana tuganira ijambo ry'Imana, butumwa bwiza bukomeze bugende. Nta kintu gihagaritse umurimo w'Imana gukorwa, kandi abantu nimuhumure. Ntabwo naguye, ntawe nagiriye nabi, kandi nabababariye mwese. Imana inabaha umugisha. Ubwo rero ubasha kubibona muzihererekanye, yoca no muhererekanye, kugira ngo umuntu nakubwira ngo mama Vanessa hari n'abahura bakantuka, cyangwa umuntu akagira ngo uriya mugore aramukunda ngo wataye abana, oya, musunikire kuri cano mubwire uti genda ukurikire ubuhamya bwa mama Vanessa buriho, hanyuma uba amahoro. Imana y'amahoro rero ibishimire. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Reka nshime n'abari dukurikiye ibiganiro byacu byanakagaruka. Ndumva n'umuntu twasoza turagize Imana. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe ni rigari. Uvuganye natwe, Bibiliya iravuze ngo mwiyubaka ry'iyo nyumba nta rusaku rwigeze rwumvikana. Nunyemerera abantu barimo kubakwa, abantu bari gukubitirwamo, abantu bari gusanwa, abantu bahuye n'ibibazo muri uru rugendo. Ntago twigeze turenga imbibi zingo, kuko niho twagaragaye, niho abantu batuvugiye. Ariko ndasenze ngo umugore wese, umugabo wese wubatse urugo, uwo byanze, uwagerageje amahirwe bikanga, ukiri murungabangabo, ufite ubuzima
budafite ishusho umubera imana umubera icyerekezo kandi kubwa iki kiganiro abantu bakiri ibikomere by'imitima abantu bongera bakomezwe n'amagambo yawe ngaho rero komeza wubaka abantu bawe mu bwenge kandi ubwo uzabakura hizi nzitiro z'ibibazo n'amagambo n'intambara bazahagarare bashima hereza umugisha Evode wakoze urugendo rurerure akaza kunsura umuhu umugisha uhere umugisha umutware wanje twebwe twese tugirire neza urinda abanyarwanda urinda igihugu cy'u Rwanda abanyamibabaro ubahumurize harababama bababaye harabagabo bababaye harabari mu nzu z'imbohe harabantu bapfushije ababo harabagize ibyago n'amakuba harabaheze murunga bangabo ariko ufite igisubizo kuko byose uravuga bikakumvira ngaho rero gendana natwe dufashe muri gahunda zacu z'uyu munsi umwuka wera korere byose kwiyubahisha mu izina rya Yesu amen imana amahoro bahumugisha shalom